bakomeje kwasanze iyo ngingo y'ijana n'imwe guhindurwa muri Repubulika y'u Rwanda mu gitabo cy'itegeko nshinga ya Repubulika y'u Rwanda ari kwifatira abanyarwanda mu gahanga bagavutsa uburenganzira bwabo kubera ibyiza by'iryo tegeko nshinga twashyizeho noneho perezida wa Repubulika ashyiraho umukono abasenateri barisuzumye neza babisuzumanyisha ubushishozi n'abadepite bakoze imirimo yabo bityo rero njye perezida wa Rwanda barafinda Sekipo Fred narahagurutse ku itariki 14 z'ukwa karindwi 2015 ndahaguruka neza mbanza kubashimira banyarwanda banyarwandakazi mwese muteraniye hano n'abanyamahanga bari bahari hari ku mugaragaro si rwihisha ni ijambo nafashe bari impaye b'ubwabo mbagezaho ibi ngiye kubabwira bikurikira natangiye ni banyarwanda banyarwandakazi muteraniye hano n'inshuti z'u Rwanda namwe muri hano mukurikiye iyi nama yaduhamagajwe hano kugira ngo twese tugire icyo tuvuga ku byo guhindura ingingo y'ijana mu itegeko nshinga ntangira nkomeza mvuga nti banyarwanda turabashimiye kuba mwateraniye hano badepite basenateri ingabo z'igihugu abapolisi mwese n'abandi bayobozi bo ku rwego rw'igihugu mwese mwaje hano utirengagiza abayobozi b'akarere ka Kicukiro nabo bari bahari nubwo ntavuze amazina yabo mbasaba ikintu kimwe itegeko nshinga ryadukoreye ibintu byiza twageze ku mihanda myiza yatumye tugera ku mashanyarazi meza birakwirakwizwa mu gihugu cyacu kandi turabishima ntitubihakana birahari kandi ntibyagezweho ngo kubw'umuntu umwe ni imbaraga z'abanyarwanda muri rusange umutekano sinababwira umutekano ni bodi